Peter King of Kamenya, he named my men. But I recall, I recall Jack Hawaii, I said, no, Mamma Gara means. I recall Mangara, you are some second number that much you will walk up. I'm tracking Kamenya. I recall Jan and Jason's question. It was a sickle, Mamma Gara. A mama gara mama bwiriza n'amategeko y'ibyo ashaka konkora agahita ko uyu mugore ashobora kwanca inyuma hari icyo ngiye kumukorera kugira ngo menye neza koko niba atanca inyuma kandi nzamufata byanze bikunze kuki akora ibintu bibi telefone y'umuhamagaye akajya kwitabira ahandi ngiye kukubwira nta namwe bihuriye ngaho ntabwo nzabivuga ngiye nzabigumana pe I promise ntabyo nzavuga please aho kumbwire ntabwo nzabivuga muto uribuka suko meje kumatikiza mubwire mutusizine bikubwira kuri bufate ariko nyine ni byabaye ngira nyine mbyumva ndabizi ko umugabo wanjye yari afite umwana afite umwana kandi yagize nk'ikigirwamana umugabo wanjye mbere yo gutekereza ikintu na kimwe yabanza gutekereza umwana we bigera aho numva umujinya urangije afata icyemezo cyo kumwicisha ngo uvuze ngo ni wo mbwiye ibyo bintu wishe umwana w'umugabo wawe uvuze ngo ni wowe ndakumvira kumbwira ibyo bintu cyangwa n'undi wundi njyewe kandi nabikubwiye ngo nibikubwira ndireba bibanga hagati yanjye nawe ariko sinzi ukuntu wowe ubifata ariko ibyo bintu nabikoze mbiteguye neza ikintu kiri kuntangaza ni uyu muntu ari kumpamagara ambwira aya magambo ngo nimubwize ukuri nkatekereza hantu yari aricyo gihe mbikora narahabuze nyine nshaka kumenya nyuma yo kumutekereza kumwicaza nyine koko nyine warabihoze nizere ko wabitekereje gusa narabikoze wishe umwana w'umugabo wawe nagize umujinya nagize umujinya sinzi ibintu narimo ndakora mfite acide nsanga nimumenye mu maso ntekereza ko umugabo wanjye ari butahe n'ubundi agasanga yabaye gutya ari bunyica nigira inama yo kurangiza ibyo natangiye ako uzi ko uri inyamaswa uzi ko ntarenze ko utaye gutyo urifata ufata umwana w'umugabo wawe uramufata uramwica hejuru y'ishyari umwica agasa gutwaye iki ariko muto wambwiye ngo nkubwire ibibazo ufite kugira ngo ucire urubanza cyangwa wambwiye ngo nkubwire ibibazo ufite kugira ngo ungire inama ntabwo ari wowe umaze icyumweru cyose umaze kigeza kubivuga ujya kumwicaza gutangishije nawe icyo nakubwiye ni kimwe wasabye kubikubwira nabikubwiye igisigaye ni ukubiye wibika ahantu utigeze ubisiga ibanga na rimwe umaze icyumweru cyose ubwira ngo nibikubwire kuki uri guhiriza ugashaka kunshira urubanza
Mbamuke. Mbari. Freddy. Birashimishije kuba waragabanyije inzoga warumvise inama nakugiriye. Namaraga ziri mu bizakwangiza vuba ahubwo zikagutera ibindi bibazo. Ni ngombwa. Ariko narazinyoye. Narazinyoye nyinshi cyane muri biriya bibazo byanjye. Narazinyoye nyinshi cyane kabisa ariko. Freddy nonese ko ariho abagabo twirukira. Buriya tugize ikibazo nyine aka kantu buriya. Nubwo yenda katari ibibazo kabaye kenshi ariko kajya kadufasha. Rero mfite ikibazo. Ikibazo kitari gisanzwe. Pascal urabizi kuri inshuti yanjye. Ndi guteka neza ku mugore wanjye ashobora kubaca inyuma. Freddy, oya. Cyane, cyane. Oya nawe utangiye kurengera. Waba ntibyaba biterwa n'ibibazo wagize. Ukaba yenda utekereza ibindi. Oya, ntabwo ariyo mpamvu. Kuko yarahindutse. Iyo bamuhamagaye kuri telefone ahita yirukanka akajya kwitabira kuri yanjye kuri aho nabasha kugira icyo mpamvu urumva bibaye inshuro zirenze imwe bakamuhamagara akiruka kandi ntashobora kumbwira ngo ninde bavugane rero byanteye impungenge urumva ntabwo byoroshye pe ujya kubana n'umuntu ntibyoroshye kandi buri muntu ni mugari ariko hagati aho twara ibintu bukeya menya amakuru y'abitazamukorwa kuri kosa oya ubu ngubu hari ikintu natekereje ngiye gukora arapfate kuba atari kibi mva nyine ngiye kugura simukadi nshyashya atazi nyishyire muri telefone noneho ntangire kumwandikira nk'aho hari undi muntu wundi bavugana utari njye si byo noneho njye musaba ngo anyoherereze iki amafoto muryoshye we azibwira yuko hari undi muntu bari kuvugana ntamenye ko ari njye ducatinge noneho nanyohereza amafoto muhereza amafoto y'undi muntu utari njye paka kugeza ubwo nzamujyana nkamugeza muri hoteli uwo munsi nibwo azamenya ko ari njye we bavuganaga tugenza abamufasha neza asa Freddy icyo kintu ko numva atari cyiza kuba byari ugusenya urugo ni uburyo bwo kumufata neza nta kindi kibazo kibayeho rwose ibintu byawe bimaze kujya binandenga rwose uri inshuti nemera kandi mbashaka kuba hafi ariko kuba umugabo burya bisaba kwihangana bisaba kuba hari ibyo wirengagiza si byo ukagenza gakeya nukora icyo kintu gutyo ugenda uba kizabyara ibindi bibazo bikomeye none si wumva ngo meze mbirebere se ibyo byose bibeho ngo meze ndebere nkaho nta kintu bivuze kandi nanone bifite ikibazo gikomeye ni byiza se ko nakomeza kugumiza nibazaho nanone ngo meze nibazeho kandi hari icyo kibazo kimeze gityo bamuhamagara akanyaruka urumva Freddy ifite ibibazo bitoroshye ubwo sumva nakomeza kubireberera niyo mpamvu ngomba kugira gute sinshaka kubimubaza ngo bimeze bite ndashaka gukoresha amayeri yanjye bwite kandi ngakoresha ubwenge bushoboka bizagera kuri finale maze kumenya neza koko uko bimeze Freddy utarajya kureba ngo uce mu ijambo hari icyo ntekereje niba ajya kwitaba telefone akajya kwihisha nta kuntu wamugenda runono ukumva ibyo aba avuga utazahubuka kubera ko ushobora hari ikintu ntekereje ushobora kuzavuga nk'uguze simukadi nshyashya ugiye kujya ucate nka nayo kuri watsapu mu by'ukuri abagore baroroha ushobora no kujya umuha impano bikoroha ariko ugasanga yenda ibyo aguhisha ni amabanga y'abagore
atagize cyane atagize icyo atwaye ku rugo rwawe ugasanga ugiye gusenya urugo ku kintu kidakomeye kandi byumvikane ko uramutse umuterese gutyo wijijishije akaza muri hoteli byabirangiye none reka nkwereka icyiza cyoroshye navuga ni telefone nishona cyumwihora agende igihe kivuga alo ugende inyuma gahoro umva ibyo bavuga wareke kwihuta bajya baca umugani ngo wihuze cyane yabyaye ibihumbi si byo ubitware gakibanza umenye ibintu uhere hafi ijya kuri shera ku rugo banza uhere ku byoroshye apana kwihutira ibiremereye ko byagenda kose mu gukoresha uburyo bwo ari bwo bwose bushoboka kuri kwishimira ibi bintu witekereza ikintu gihanitse kandi ndakubwiye ndi inshuti yawe urabizi nta nama mbi nakugira ariko hera ibintu hasi wivamo ugira ikibazo ngo aho guhera mu bunzi uhita ujya mu kare cyangwa mu rukiko rwo hejuru hera hasi nibamuhamagara mukurikire wumve aravuga iki ese kuri guhanagura inkweto bite urashaka kujyayo najyaga mara nibaza impamvu ahora areba agafoto k'umwana nkayoberwa impamvu ariko impamvu nayimenye gusa reka mubwire noneho nawe icyemezo mufashe ni ukunsiga sibyo noneho nawe ubonye ko yego ndabizi ko ntorohewe ndabizi ko nkomerewe ariko nawe ntabwo wari ukwiye gufata icyemezo ngo uhite ubundi se ntabwo nakwinjiza nkubwira ngo reka mbereke amakenga agakomeza gutuma ubimbaza none ndabikubwiye none nawe urampindutse sibyo cyakoze reka mubwire uzasaba imana Fred ntabimenye kuko mperuka yabikugereyeho cyangwa ibyo bizirikana polisi se ngo uvuge ngo Fred ntazabimenye wari ufite gahunda ko yamubwira njye ntabyo nzavuga ko ibyawe nawe ntabwo mbizi ntabwo nakwivanga mu byanya sibyo ko no kubika ari nabanga birakomeye pe si nkubeshye ariko ntabwo nzabivuga da nakomeza guhishira umwicanyi ngo nuko ari mwene wacu ariko ndabona noneho wananjye bavutse nk'ibyo bigambo uri guhuragura hano umuntu yasohokaga kumva bavuga ngo iki uzasaba imana ntazabimenye ahubwo reka ndakubwira ikintu kimwe ukuntu ndi kukubona muto ndabona ushobora kuzambamo urumva urugo rwawe se warurengera bica abantu umva nkubwire ndimo ndarengera urugo rwawe uramenya nongeye ndagusubiriyemo konseri imwe uramenya ariko ntuzanyitambike ntabwo mwitambitse nakumenyeshaga icyo nakubwiraga cyane icyo nize ubugiye ngombwa niba uhanagura inkweto nakubwiye ko kubona amaso yanjye buri kanya biri kunshinga umutima kuko ntabwo nari nzi ko ari wakora bireba bimwe ibyo wakoze buri muto uzabona mukobwa uretse nawe uzagenda ukuboko kwawe nta rwoba niba nanjye ndatinyutse ndabikubwiye ntari sa mwana wa mama kwibutsa kino kintu wakora wagira twika inzu ngahisha umwotsi ushatse kuvuga iki se ushatse kuvuga ko ibyo wakoze nubwo atari njye wabivuga kuko byamenywe se n'abantu bizamenyekana igihe nikigera gusa humara sinjye uzabivuga niyo mpamvu ugomba kumfasha uko ushoboye uriya muntu tukamumenya numvise ugiye kumfasha iki se Ndabitekerezaho? Nyine turashaka icyo gukora. Ntuzi icyo kubikora warambwiye?
umubwire muto. Sumbwiye ngo njye kubikora sinakubwiye.